Satani byakomeretse afira sanye ndyo kwicuza ibyaha nyagasomye ibyana kugira byose ndabyanze kuko binteranya nawe bikagitandukanya ari we ntunze ukandengera iteka kandi nabyanye ko bwicije Yesu Kristo umwana wawe ukunda dawe winjiza zishaka kusubira ndashaka kuba wawe amen isengesho ryo kwemera nemera ibyo kiriziya gatiri kwemera kandi yigisha uko yabibwiwe nawe utabasha kureba no kutuyobya amen y'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu amen.